Ndagusuhuje kandi nkuhaye ikaze wowe wahisemo YouTube channel kwiga indimi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ikizamini cy'amategeko y'umuhanda ni ikizamini cya 2026. Ubwo twahereye ku kizamini cya mbere wagira amatsiko ukajya kureba uhereye ku kizamini cya mbere. Kuko ni ibibazo n'ibisubizo byose biza mu bizamini by'amategeko y'umuhanda. Niba utarakanda subscribe rero kanda subscribe ukore like ndetse unasharinge ku nshuti n'abavandimwe. Nujya kurangira inshuti yawe YouTube channel yamwigisha neza indimi ndetse n'amategeko y'umuhanda uzamubwira ajye muri YouTube yandikemo kwiga indimi azahita agera kuri channel yacu. Dutangire. Ikibazo cya mbere kiragira kiti uhuye n'ingorane utwaye ikinyabiziga mu muhanda ufite ibyerekezo bibiri ufite ikimenyetso kiburira cya mpande eshatu cya kindi umushoferi wese agomba kugendana. Ishusho yacyo ngiyi murayibona. Wagishyira mu ntera ingana iki uvuye aho ikinyabiziga cyahagaze? A. Metero eshanu. B. Metero 25. C. Metero 45. D. Metero 100. Igisubizo cy'ukuri ni B cyangwa se ba mu Kinyarwanda. Metero 25 niho ushyira iki cyapa cya mpande eshatu kigaragaza ko ikinyabiziga cyawe cyagize ikibazo. Dukomeze. Ikibazo cya kabiri kiragira kiti umuyobozi usunika ipikipiki agomba gufatwa nka. Muri kumubona nguyu umuntu uri gusunika ipikipiki. A. Umunyamaguru. B. Umuyobozi w'ikinyabiziga. C. Umugenzi. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Igisubizo ni hano B cyangwa se ba mu Kinyarwanda. Nukuvuga ngo umuyobozi cyangwa se umuntu usunika ipikipiki agomba gufatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga. Dukomeze. Icya gatatu, icyapa gikozwe mu ishusho ya mpande eshatu kimenyesha. Icyo cyapa ngiki muri kukibona. A. Ibyago. B. Ibibujijwe. C. Ibitegetswe. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Murabona ni mpande eshatu, ubuso ubwo ni ukuvuga hagati ni ubururu, noneho ku mpande akaba ari ibara ry'umutuku. Ikirori kigaragaza ibyago. Dukomeze. Icya kane, iki cyapa gisobanura. Icyapa muri kukibona uko giteye. A. Uburenganzira bwo gutambuka mbere. B. Uburenganzira bwo gutambuka mbere mu yandi masangano y'umuhanda akwegereye. C. Ibyago imbere mu masangano y'umuhanda ukwegereye. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aha igisubizo ni A. Iki cyapa muri kubona gisobanura uburenganzira bwo gutambuka mbere. Dukomeze. Ikibazo cya gatanu, iki cyapa gisobanura. Mwakibonye ni uruziga, ubuso ni umweru, harimo umuntu utambuka, ku mpande hazengurutse ibara ry'umutuku. Iki cyapa gisobanura. A. Ni hanyurwa n'abanyamaguru. B. Akayira k'abanyamaguru. C. Aho abanyamaguru bambukira. D. B na C ni ibisubizo by'ukuri. Igisubizo cy'ukuri ni A. Iki cyapa nukibona uzamenye ko gisobanura ko hatanyurwa n'abanyamaguru. Ubwo ni A, ntihanyurwa n'abanyamaguru. Dukomeze. Icya gatandatu, urenze mu nsisiro ukasanga ibyapa bibiri iburyo bwawe bimenyesha irangira ry'imirimo. Bitewe n'iki ibyo byapa bimenyesha, wagendera kuwuhe muvuduko? A. Kilometero 70 mu isaha. B. Kilometero 50 ku isaha. C. Kilometero 40 ku isaha. D. Kilometero 80 ku isaha.
Igisubizo hano ni D. Kilometero 80 ku isaha. Dukomeze. Ikibazo cya karindwi. Iki cyapa gisobanura iki? Muri kukibona uko giteye. A. Hoteli. B. Ibitaro. C. Ahagenewe kugwa kajugujugu. D. B na C ni ibisubizo by'ukuri. Igisubizo cy'ukuri hano ni B. Nubona iki cyapa uzabitumenya ko gisobanura ibitaro. Ubwaho hafi hari ibitaro. Tukomeze. Ikibazo cya munani. Igice cy'inzira nyabagendwa gikikijwe n'imirongo ibiri y'umweru iciyemo uduce kandi iteganye nk'uko muri kubibona hano. A. Ahagenewe guhagarara umwanya munini n'umuto. Bishatse kuvuga ngo iki gice cy'inzira gisobanura A. Ahagenewe guhagarara umwanya munini n'umuto. B. Ahagenewe abanyamaguru. C. Ahagenewe inzira y'ibinyamitende. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aha igisubizo cy'ukuri ni C. Ahagenewe inzira y'ibinyamitende. Niba ngo muri aka kayira muri kubona hano, hano hagati y'utu duce y'iyi mirongo y'umweru iciye mu duce, hagenewe ibinyamitende. Komeze. Icya cyenda. Iki cyapa kibuza abayobozi b'ibinyabiziga kunyuranaho. Mwakibonye uko giteye, ni umuzenguruko, ni uruziga, inyuma mu ibara ry'umutuku, imbere hakabamo imodoka ebyiri, iyo mu ibara ry'umutuku n'umukara, ubuso ni hagati, hakaba ari umweru. None iki cyapa kibuza abayobozi b'ibinyabiziga kunyuranaho. A. Iburyo. B. Ibumoso. C. Iburyo n'ibumoso. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kuva igisubizo cy'ukuri ni B. Ubwo kibuza kunyuranaho ibumoso. Mubona ko ibumoso niho hari n'imodoka iri mu ibara ry'umutuku. Bivuze ngo birabujijwe. Komeze. Icya cumi. Iki cyapa kibuza kunyuranaho ibumoso ku binyabiziga bikurikira. Nanone ni cya cyapa tumaze kubona, ni uruziga, umuzenguruko w'umutuku, ibumoso hari imodoka y'umutuku, iburyo hakaba imodoka y'umukara, hagati ho ni ibara ry'umweru mu ruziga. None iki cyapa kibuza kunyuranaho ibumoso ku binyabiziga bikurikira. A. Ku binyabiziga byose. B. Ku binyabiziga byose bifite moteri. C. Ku binyabiziga byose uretse ibinyamitende ibiri n'amapikipiki adafite akanyabiziga ko ku ruhande. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha igisubizo cy'ukuri ni C. Ku binyabiziga byose uretse ibinyamitende ibiri n'amapikipiki adafite akanyabiziga ko ku ruhande. Murakoze cyane, naho utaha mu kizamini gikurikira. Niba utarakanda subscribe bikore, ukande like ndetse ubuke no gusharinga ku nshuti n'abavandimwe kwiga indimi TV ikomeze yamamare nawe ubigizemo uruhare. Murakoze.